Nshuti bavandimwe, twongeye kubasuhuza. Imana ibahe umugisha kandi tubahaye ikaze muri bino byigisho by'abakuru 24 dukomeje kwiga ndetse n'inama y'agakiza. Mu bantu tutabashe kubana mu byigisho bibiri byatambutse, reka tubakoremo incamake gato kuko ni ibyigisho by'urukurikirane. Utaratangiye icya mbere ntakumva icya kabiri, utarumvise icya kabiri ntakumva icya gatatu, gutyo kuzageza tugeze ku cya karindwi ari nacyo cya nyuma. Dutangira twarebye amagambo meza cyane atwereka iby'inama y'agakiza. Imana ijya kure mu muntu irema Adamu. Muri Zaburi 8 twasomye yuko yamugize umwami, imuha na teritwari y'ahantu agomba kuyoborera, imuhereza isi kugira ngo ahinduke umutware. Icyerekana ko yamugize umutware nuko yamwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Byumvikane ko abami bambara ikamba. Adamu amaze gukora icyaha kandi twese twari muri we, ijambo ry'Imana rivuga ko twahise tugurisha ubutware bwacu tubuha Satani. Muri Luka 4 twarabonye Satani agerageza Yesu, yaramubwiye ati nupfuka amaso kandamya ndaguha ubutware bwose bw'isi ko ari njye wagenje gutabugabanya. Mu yandi magambo, Satani yamaze igihe runaka yitwa umutware w'isi. Impamvu kivuze ngo yamaze igihe runaka, no mu cyisho tuzareba kizakurikira iki ngiki, turabona yuko Satani hari igihe cyageze akaka ubutware. Mukurikire rero mu cyiciro cya mbere twabonye yuko Yesu yaraje kugira ngo arwanye Satani, arebe yuko yadusubiza cyangwa se yaducungura akadusubiza gakondo twahoranye, nkuko byari biri mu ihame ryo mu Balewi yuko umuntu nagurisha ubutware bwe akagusha gakondo ye, mwene wabo bugufi yagombaga kuza kumucungura. Yesu akiri mu ijuru ntiyari mwene wacu bugufi kuko yari yambaye ubumana adafite ubumuntu. Yaje kwambara ubumuntu nkuko mu Filipi 2 bivuga yuko yari afite akamero k'ubumana, abona ko kugumana umwana atari byo kundirwa, yaza kwambara akamero k'ubumuntu. Yambara akamero k'ubumuntu yasenduka muri wacu bugufi. Niyo mpamvu yitwa intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi. Urumva Yesu afite kamere ebyiri. Kandi Yesu akitwa umuzukuruza wa Aburahamu, akongera akitwa yuko Aburahamu atarabaho. Yesu yabwiye abayuda ati nari ndiho. Yesu yageragejwe inshuro nyinshi, ageragejwe uburyo bune kugira ngo Satani amugushe mu cyaha. Yesu aratsinda. Yesu amaze kwitanga ku musaraba, amaze kutubonera incungu, amaze kutubonera gukiranuka kw'iteka ryose ku musaraba. Bibiliya itubwira neza yuko muri Matayo 27:51 hari abantu bahise bazuka Kristo akimara gutanga. Ese abo bantu no bari abakuru 24? Naho twasoje icyiciro cya mbere. Icyiciro cya kabiri twabonye neza yuko Bibiliya tubwiye yuko Yesu amaze kuzuka yafashe abo bantu abajyana mu ijuru. Twaribajije ngo twaba tubasha gusobanukirwa ibyabereye mu ijuru. Twari byo mu Byahishwe 4:5 yuko ijambo ry'Imana twereka neza yuko koko tubasha gusobanukirwa ibyabereye mu ijuru. Igice cya 4 cyose cy'Ibyahishuwe twagisomye tutarabonamo Yesu, tutarabonamo n'umumarayika n'umwe. Twabonye ko mu ijuru hasaga n'ahari inama, hasaga n'ahari inteko iteraniyemo Imana Data wa twese, iteraniyemo ibizima bine, iteraniyemo abakuru 24. Nabo bonyine bavugwa mu Byahishwe igice cya 4 gusa. Nta Yesu urimo, nta bantu bazutse, nta bamarayika uduhumbagiza bose buzuye ijuru tutabasha kubara, nta bari mu Byahishwe igice cya 4. Baboneka mu Byahishwe cya 5. Yesu amaze kuhagera nibwo Yesu azanye n'abamarayika ibihumbagiza inshuro ibihumbagiza nkuko biriya ibivuga. Bahita barimba indirimbo ishingiye ku gucungurwa, mu gihe mu Byahishwe igice cya 4 haririmbwa indirimbo ishingiye ku kuremwa. Kandi indirimbo mu Byahishwe igice cya 4 iririmbwa n'ibizima ndetse n'abakuru 24. Mu gihe indirimbo mu Byahishwe cya 5 iririmbwa n'ibizima n'abakuru ndetse n'abamarayika. Byerekana yuko abamarayika ahantu bari na Yesu mbere yuko Ibyahishwe igice cya 4 kirangira, kuko baza mu Byahishwe cya 5. Rero twifashishije umwuka w'ubuhanuzi, igitabo cyitwa Wifuzwe byose, icyigisho cya nyuma, niho twabonye yuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko Yesu yari ari muri parcours, yari ari kuva mu isi ari kujya mu ijuru mu Byahishwe cya 4. Niyo mpamvu Yesu n'abamarayika batahagaragara, kuko batuka abamarayika bose bari baje gutonda umurongo kugira ngo Yesu anyuremo. Bagendaga bikiriza urwunge rw'amajwi menshi y'ibyishimo ko batarambirwa kumva ko Yesu ari umuneshi. Inzira yose kuva mu isi ujya mu ijuru bari baje gushagara umwami wabo. Maze Yesu yinjira mu bikari byo mu ijuru, ahageze amurikira Imana Data wa twese iby'igitambo cye kugira ngo arebe ko cyemewe. Ariko Yesu ahageze twasomye ko yasanze hari inama mu ijuru, abari bayirimo yari Imana Data wa twese, yari abana b'Imana, abayobozi b'amasata aracumuye ari bo bakuru 24. Izo elements uko bayiswe amazina atandukanye, ndetse kandi harimo n'ibizima bine. Of course na mwuka wera birumvikana ko yari ahari. Naho ngaho twasoje icyiciro cyacu kitwereka yuko Yesu amaze kugera mu ijuru yasanze inama iteranye. Kandi muri iyo nama twabonye abari barimo ntago abantu bavanywe mu isi bacunguwe, ntago ari bo bari abakuru 24, kuko nabo ubwabo Yesu ajya kubamurikira Imana Data wa twese toujours bahasanze abakuru 24. Ibyo byatumye twibaza tuti abakuru 24 ni bantu ki? Ubu nibo tugiye kureba.
tujye kureba ngo abakuru 24 ni bantu ki. Icyambere twamaze kumenya yuko ni abayobozi b'amasatani acumuye, ni ababa mu nama yo mu ijuru, ni ababa mu rukiko rwo mu ijuru, kandi ntabwo ari ba bantu bavanywe mu isi. Yesu yagiye kumurikira Imana, kuko Yesu aho abavana bajyana n'ubundi yasanzeyo abakuru 24. None abakuru 24 ni bantu ki? Ni ikibazo tugiye kwibaza. Mu nyemere dutangire icyigisho cyacu muri Zaburi igice cya 38. Zaburi igice cya 38 dusoma dore ku murongo wa 4 tugeze ku murongo wa 7 byaranditse ngo igihe nashingaga ifatiro z'isi. Muribuka neza Yobu ari mu bigeragezo. Ijambo ry'Imana tubwira ko Yobu yagize ikibazo gikomeye cyuko yagiye yibaza ibibazo byinshi. Imana igiye gusubiza Yobu imusubirisha uburyo bwo kubaza. Imana ibaza Yobu iti, igihe nashingaga ifatiro z'isi warihe? Ninde washyizeho urugero rwayo, niba umuzi? Cyangwa se ninde wayigeresheje umugozi? Imfatiro zayo zashinzwe kuki? Cyangwa se ninde washyizeho ibuye ryo kumfuruka? Tukira murumva Imana ibibazo iri kubaza Yobu ari ibibazo bishingiye kuki? Ntabwo bisaba kuba umuteologiye kugira ngo ubyumve. Imana iri kubaza ngo igihe nashingaga ifatiro z'isi warurihe? Deja ubwo Imana iri gusubiza ibitekerezo bya Yobu kuki? Kwirema. Isi se ninde wayigeresheje umugozi? Birumvikana yuko Imana irimo irasubiza Yobu mu gihe cy'itangiriro cyangwa mu gihe cy'irema. 6. Imfatiro zayo zashinzwe kuki? Imfatiro z'isi. Akenshi abanyasiyansi batubwira yuko isi iri mu kirere nta kintu kiyifasha, ariko Bibiliya iratwereka yuko isi ifite imfatiro, ifite ibintu ihagazeho. Ntabwo ngiye kwigisha ibyo ngibyo aho abanyasiyansi batubeshya, Bibiliya ikavuguruzanya nabo, ariko ibyo bizaba wenda ikindi cyigisho Imana niduha uburyo. Imfatiro zayo zashinzwe kuki? Cyangwa se ninde washyizeho ibuye ryo kumfuruka? 7. Igihe inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbiranaga, abana b'Imana bose bakarangurura ijwi ry'ibyishimo. Ahantu Imana izanyemo ikindi kintu kidasanzwe. Imana yerekanye yuko ubwo yaremaga iyi si hari ibindi biremwa byari bihari, bitari Mwuka Wera nawe si ikiremwa, bitari n'Imana Data. Ahubwo Imana yerekanye ko hari ibindi biremwa bitari n'abantu. Imana igaragaza ko byari bihari. Kubera iki? Mu gihe Imana yashingaga ifatiro z'isi, mu gihe Imana yagereshaga isi umugozi, mu gihe Imana yashyiragaho ibuye ry'ifatizo ku isi, Bibiliya yatubwiye ngo hari icyitwaga inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbaga aho ngaho, aribo bitwa abana b'Imana. Yandikira Abaheburayo bagira ibyitwa parallelism. Hano bakoresheje iyitwa synonymous parallelism. Ni ukuvuga ngo isomo rya mbere riba rivuga ikintu cyuzuye, ariko kugira ngo bagishimangire bakazana ikindi kintu kimeze nk'icyungo kuri parti yayo bita B. Inyenyeri zo mu ruturuturu mu yandi magambo no bitwa abana b'Imana, kuko rero igikorwa bakoraga zose ni ukuririmba no kurangurura, byose ni ibintu bimwe. Rero ku murongo wa 7 handitse ngo inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbiranaga, abana b'Imana nabo baranguraga amajwi y'ibyishimo. Bibiliya iratwereka yuko mu gihe Imana yaremaga hari hariho ibiremwa byitwa inyenyeri. None izi nyenyeri muri Bibiliya ni bande? Muri Bibiliya inshuro nyinshi berekana yuko inyenyeri zishushanya abamarayika. Urugero, mwijuru haboneka ikindi kimenyetso. Mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo ukura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru ukijugunya mu isi. Icyo kiyoka ku murongo wa 9 baratubwira icyo ari cyo, nizo nyenyeri bagiye kutubwira izarizo. Murongo wa 9, cya kiyoka kinini kiracibwa, ari cyo yanzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani. Ubwo ikiyoka batubwiye ko ari Satani. None inyenyeri ni iki? Ngo baranditse ngo nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunyanwa nacyo. Bivuga ngo ikiyoka na Satani, inyenyeri zishushanya abamarayika. Ubwo mu yandi magambo, igihe Imana ishyiraga ifatiro zo mu isi, igihe Imana yagereshaga isi umugozi, hari inyenyeri zo mu ruturuturu, kandi izo nyenyeri twifashishije ubusobanuro tubonye mu byahishuwe zishushanya abamarayika. Mukurikire, turi kwiga abakuru 24 noneho ni bande? Ni bande? Yagiye yerekana yuko abamarayika bitwa inyenyeri. Mu yandi magambo, inyenyeri cyangwa se abana b'Imana mu yandi magambo ni abamarayika. Babasha kwitwa amazina atandukanye uko twabonye mu bifuzwe byose, bavuga ku bakuru 24 bari bica hariya ubwo Yesu yazamukaga mu ijuru. Intambara ikomeye y'icishano 32 cyitwa imitego ya Satani, haranditse ngo ni kuri page ya 368 igitabo gitoya, haranditse ngo ibyanditswe byera bivuga ko igihe kimwe ubwo abamarayika b'Imana, murumva Ellen White kuntu yanditse abamarayika b'Imana, ariko muri Bibiliya ntabwo ariko banditse, handitse abana b'Imana. Mukurikire, ibyanditswe byera bivuga ko igihe kimwe ubwo abamarayika b'Imana, cyangwa se aribo bana b'Imana, cyangwa se ari zo nyenyeri zo mu ruturuturu, bari baje gushengera Uhoraho, Satani nawe yazanye nabo. Murumva ko
Bibiliya ibasha kwita abamarayika inyenyeri, ikabita abana b'Imana, ikabita amazina atandukanye nk'uko muri Bibiliya turi buze kubibona. None se bite n'abana b'Imana baboneka mu itangice cya 6 bivuga yuko ari abamarayika baryamanye n'abantu? Murabizi mu itangice cya 6 bavuga yuko abana b'Imana baje bakareba abana b'abantu bakabona ko ari beza, bakaryamana nabo, bakazabyara abantu badasanzwe cyangwa se abantu bakomeye. Njya numva ababwiriza benshi bigisha yuko ari abamarayika baryamanye n'abantu bityo bakazabyara abantu badasanzwe, ariko iyo nyigisho ntabwo ariyo. Ntabwo abamarayika barongora. Turaza kubibona muri kino cyigisho, niko ijambo ry'Imana rivuga. Iyo abantu bavuze ngo abamarayika baraje bakora ibyo, baba bazahura n'ikibazo gikomeye cyo muri Luka, aho Imana igaragaza yuko abamarayika batarongora. Mu yandi magambo, baba ari abigisha b'ibinyoma. Reka dufate urugero, kubera ko mbere ko twinjira mu cyigisho niba tubonye yuko Imana ubwo yashigaga ifatiro z'isi hari inyenyeri zo mu ruturuturu arizo zitwa abana b'Imana, kandi Ellen White atweretse ko abana b'Imana mu yandi magambo mu ntambara ikomeye ubwo Imana yakoraga ibyo ngibyo, abana b'Imana nabo babasha kwitwa iki? Abamarayika b'Imana. None ka twibaze, ese mu itangiriro 6 baba ari abamarayika baje kuryamana n'abana b'abantu? Igisubizo ntabwo ari byo. Kubera iki? Kubera ko turebye muri Bibiliya tubasha kureba ahantu henshi Imana igikoresha imvugo ariko isobanura ibintu birenze kimwe. Urugero, intare muri Bibiliya ishushanya iki? Intare muri bishushanya iki? Abantu bashaka kuvuga tushushanya Yesu. Nibyo, intare ishushanya Yesu. Yesu intare y'umuryango wa Yuda. Ariko Petero yanditse ko Satani nawe ari intare yivuga ishaka kwageza gute yaconshomere. Babuloni muri Daniel 2, Babuloni ishushanywa n'iki? N'intare. Ubwo Daniel yerekwaga iby'inyamaswa zavuye mu nyanja. Rero murumva intare ishushanya ikintu kirenze kimwe, biterwa na context. Ntabwo bavuga ngo iki gishushanyo iki bityo kijyane muri context ibitajyanye nacyo. Urundi rugero, umusemburo muri Bibiliya, abantu benshi iyo tuvuze umusemburo bahita bumva ko ushushanya ibyaha, nk'uko Pawulo yabyanditse mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 5. Ariko umusemburo ubasha gushushanya ikintu kirenze kimwe, kuko muri Matayo 13:33 Yesu agiranya umusemburo na Mwuka Wera. Abantu buzuzwa Mwuka Wera ukuntu bazakora ibintu bitandukanye. Rero kugira ngo twumve itangiriro 6 nuko bidusaba kujya muri context tukamenya ngo abana b'abantu bari bande. None se abana b'Imana ni bantu ki? Abana b'abantu iyo urebye mu itangice cya 4 batwereka urubyaro rwa Kayini. Kayini abamukomotseho ni abantu banga Imana, barwanya Imana. Ano haturutse umuntu washatse abagore babiri. Murumva yuko ni abantu bakoraga ibintu bibereyeho gusa kurwanya Imana. No bagiye kubaka mu mujyi, kandi Imana yategurira abantu gutura muri Edeni cyangwa se ahantu hameze nk'ubustani kugira ngo bigire Imana mu byaremwe. Niyo bantu bagiye kubaka iminara. Mu yandi magambo, abantu bakomotse kuri Kayini bitwa abana b'abantu ko nta hantu bafitanye isano n'Imana. Muri Bibiliya n'igihe bavuga ngo Kayini ngo yari uw'umubi ntabwo yari uw'Imana. None mu itangiriro 5 ho tuhabona icyitwa urubyaro rwa Adamu cyangwa se urubyaro rw'abakiranutsi. Chapitre ya 5 yose igiye twereka abantu bagiye bakiranukira Imana. Mene magambo, abana b'Imana bavutse kuri Adamu na Seti, noneho bakunze bajya kureba, bajya gushaka, bajya kubyarana n'abana bakomoka kuri inde? Kuri Kayini. Iyo niyo context iri mu itangiriro cya 6. Niyo mpamvu Bibiliya igaragaza neza yuko abana b'Imana bavuga mu itangiriro 6 ntabwo ari abamarayika. Nimusoma neza bavuga Yesu aho yavutse, bagaragaza yuko Adamu yitwaga Adamu umwana w'Imana. Ibyo muzabisoma muri kigice cya 3:38. Reka rero tugaruke. Context yose ntabwo buri gihe yerekana yuko abana b'Imana abari abamarayika. Urugero, Abaroma 8:14 kaho tuhasome, abayobwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Murumva context, abana b'Imana bashobora gukoreshwa muri context zitandukanye zirenze imwe. None se iyo abantu bayobowe n'Imana bahita bahinduka abamarayika? Iyo abantu bayobowe n'Imana, nizera ko ufite mwuka w'Imana, ubu ndi umumarayika? Oya, ndi umuntu, ndi umwana w'Imana, ariko ndi umuntu. Umwana w'Imana rero ashobora gukoreshwa nko muri context yo kuvuga abakiranutsi. Tugarukire ku bakuru 24 rero, kwari kugira ngo tubanze dukureho urujijo umuntu ataza kuvuga ati ariko se ko nasomye hano nkaba numva hano bigiye kugongana, nkaba numva ibyo tugiye kwiga biri buze kunyuranya n'iri somo. Kwari gukuraho urwo rujijo kugira ngo tubashe kuri iki cyigisho nta muntu n'umwe Satani ari buze gutera ikibazo mu bitekerezo. Yo bigice cya mbere batwereka Imana ifite inama mu ijuru. Yo bigice cya 16 waranditse ngo umunsi umwe abana b'Imana baje bashengera Uwiteka, kana Satani nawe yazanye nabo. Ibyo ngibyo ntabwo byaberaga mu isi, ahubwo byaberaga mu ijuru. Uwiteka aba Satani ati uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Icyo ni ikibazo cya mbere cyerekana yuko abana b'Imana bafite ahantu baturuka iyo bagiye kuza mu ijuru.
Kubera iki? Kuko Satani Imana yaje ati uturutse he, bivuga yuko n'abandi bana b'Imana no bari maho wenda batari Satani. Ijambo ry'Imana ryekanye ko bafite ahantu bavaga baje aho ngaho mu ijuru. Kandi ntabwo ari inama iba rimwe gusa, ahubwo Yobu igice cya 2 mwumve. Yobu igice cya 2 batubwiye ngo umunsi umwe, ariko si uwo munsi gusa, ahubwo hari ikindi gihe none byabaye. Yobu igice cya 2 yanditse ngo undi munsi abana b'Imana baje bashengera Uwiteka. Urumva yuko abana b'Imana bafite ahantu bava bakaza gushengera Uwiteka. Ntago bameze nk'abamarayika bahora imbere y'Imana, kubera ko niko birivuga. Mu cyigisho twasoje cya 2 twabonye yuko ibizima ngo bihora imbere y'Imana, bivuga ngo uwera uwera. Urumva bahora imbere y'Imana, ariko abana b'Imana bo bagira ahantu bava bakajya n'ahantu bajya, kandi si rimwe si kabiri. Ahubwo Bibiliya muri Yobu 2 handitse ngo undi munsi nabwo abana b'Imana baje bashengera Uwiteka, na Satani nawe azana nabo ashengeranye nabo ku Uwiteka. Uwiteka abasatani ati uturutse he. Byerekana ko iteka bafite ahantu bava baje mu ijuru. Bajya mu ijuru bagiye mu nama iyo hari ikintu kidasanzwe kibaye. Igihe kimwe umwami witwa Yehoshafati yaje kugira ikibazo gikomeye, yunga ubumwe na Ahabu, kandi Ahabu yari yarwanyije Uwiteka. Ahabu yagomeraga Uwiteka nk'uko amateka abitubwira. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko yifuje gutera i Ramoti y'i Galeyadi, maze bajya inama bumvikana yuko bagiye gutera i Ramoti y'i Galeyadi. Ariko Yehoshafati nk'umuntu wavuganaga n'Imana, Yehoshafati nk'umuntu wakundaga Imana, abaza Ahabu ati ese twatera i Ramoti y'i Galeyadi tutabajije Uwiteka Imana? Yari azi ko kuri buri kintu agomba kugisha Uwiteka inama, maze abaza Ahabu ati reka tubaze Imana. Ahabu azana abandi bahanuzi bose barababeshya bati Uwiteka yabyemeye nimutere i Ramoti y'i Galeyadi. Ariko Yehoshafati yumva ntago abyemera neza, abwira Ahabu ati nta wundi muhanuzi waba usigaye kugira ngo atubwire ibyo Uwiteka ashaka koko? Yangaga uwitwa Mikaya. Mikaya yamwangiraga iki? Ngo iteka nuko yamuhanuriraga ibibi. Uyu munsi hari abantu banga abantu b'Imana runaka kubera ko iteka ngo bakunda kuvuga ibintu bihwanye n'ibibi. Ibyiza burya bihari, suko ibyiza bidahari bihari pe. Ariko nk'uko ijambo ry'Imana ribyerekana muri Ezekiyeli, abantu b'Imana bashyirwaho ikimenyetso mu bwoko bw'Imana ni abantu banihira ibizira bikorerwa mu nzu y'Uwiteka. Murumva yuko hari igihe Imana yemera ko abantu runaka basa naho Imana ibikoreje umutwaro wo kugira ngo base n'abareba ibibi, atari uko birengagije ko ibyiza bidahari, atari uko birengagije ko ari byiza bikorwa, ariko ni Imana ibikora ikabashyiramo uwo mutwaro. Mikaya yari umuhanuzi wavuga iteka ibibi gusa, kandi yarangwaga. Ahabu yaramwangaga cyane, yari yaramufunze, yari yaramushyize ahantu habi cyane. Aho ngaho n'abantu b'Imana kenshi ubasanga. Murabizi na Yeremiya niko byamugendekeye, baramufunza amujugunya mu rwobo rw'amazi. Mu gitabo cya 2 byo ku ngoma rero, Mikaya amaze kuza yarabanje asa nawe nubabwiye ko ibyiza, ababwiye ati nta kibazo nimugende muzatsinda. Ariko Yehoshafati nk'umuntu w'Imana akomeje kumubona yuko Mikaya atari rwamanya n'umutima we, aramubwira tubwize ukuri, ni icyo Uwiteka avuze. Mikaya rero avugana noneho ibijyanye n'ibyo Imana ishaka. Yavuze ngo iki? Igitabo cya 2 byo ku ngoma igice cya 18 kugeza ku 21 baratubwira icyo Mikaya yavuze. Yaravuze ngo noneho nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Nabonye Uwiteka yicaye ku ntebe ye, ingabo zo mu ijuru zose zimuhagaze iburyo n'ibumoso. Mwani magambo hajemo icyitwa ingabo zo mu ijuru n'abandi bantu. Uwiteka aravuga ati ninde uzashukashuka Ahabu umwami wa Isirayeli ngo azamuke i Ramoti y'i Galeyadi ngo agweyo? Umwe avuga ibye n'undi bye. Murumva basa naho bari mu nama. Imana ibajije izo ngabo zo mu ijuru ziyigose. Nindi titre bahawe? Hamwe biswe abana b'Imana, ahandi biswe ingabo zo mu ijuru. Imana iravuga ngo ninde uzajya gushukashuka Ahabu kugira ngo bajye gutera Ramoti y'i Galeyadi maze agweyo? Umwe avuga ibye n'undi avuga ibye. Murumva buri wese yatangaga igitekerezo. Maze mu 20 hanyuma haza umwuka ahagara imbere y'Uwiteka aravuga ati ninjye uzamushukashuka. Uwiteka aramubaza ati uzamushukashuka ute? 21 aramusubiza ati nzagenda mpinduka umwuka w'ibinyoma mu kanwa k'abahanuzi be bose. Uwiteka aravuga ati nuko uzamushukashuka kandi uzabishobora, ngaho genda ugira utyo. Muyane magambo bivuze ngo mu nama ari iraho hari harimo abantu batashobora gukora icyaha, hari harimo ibiremwa bitashobora gukora icyaha, harimo ibiremwa bidashobora kubeshya. Ariko Yohana 8:4 tubwirwa yuko hari uwitwa inkomoko y'ibinyoma. Se w'ibinyoma nawe yari ari muri iyo nama yo kugira ngo bajye gushukashuka Ahabu barebe ko yazagwayo. Suko Imana ashaka gushukashuka Ahabu. Imana ifite imbaraga zo kuba Ahabu yanaryama ntabyuke. Ntabwo Imana yashaka kugira ngo Ahabu, ntabwo ariyo nyirabazi no kugira ngo Ahabu ashukashuke. Oya, iyo ni imvuga Bibiliya, twazagira umwanya wo kugira ngo tubyige turebe ni iki bishaka kuvuga.
none Bibiliya itweretse yuko muri iyo nama ari mu ijuru ibindi biremwa byose byavugishaga ukuri, ariko harimo n'ikiremwa kimwe Bibiliya yavuze ngo mukomoka kuri Satani uhereye kera ari se w'ibinyoma kandi niwe munyabinyoma. Yohana 8:4 ko avuga ko Satani ariwe nkomoko y'ibinyoma. Yaraje aravuga muri iyo nama ngo nzagenda mushukashuke kandi azagwayo. Bibiliya irerekana neza yuko nanone mu ijuru mbere ko habe igikorwa runaka bisa naho mu ijuru iteka Imana mbere ko ifata icyemezo isa naho ibanza kugisha inama. Ntabwo Imana itagikesha igitugu. Mbere ko icyemezo naka gifatwa mu ijuru biragaragara yuko ifite abajyanama, isa nikoresha inama mu nteko kugira ngo haze abajyanama bayo, kugira ngo nijya gufata icyemezo kigaragarire amasi ataracumuye yose ndetse n'isi yacu yacumuye, kigaragarire ibiremwa byose byo mu ijuru yuko Imana ubutabera bwayo ari ubutabera bunoze. Igitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi paji 12 paragrafu ya 4 mu cyigisho cya mbere. Nuko kwa kumvikana guhebuje kwari mu ijuru kubakura yoyotse. Icyemezo cya Lusiferi cyo kwanga gukorera umuremyi cyamagamwe n'ababonaga ko Imana yonyine ariyo ikwiriye ikuzo kuruta ibindi byose. Mu nama yo mu ijuru abamarayika b'Imana bingingiye Lusiferi kwisubiraho. Murumva yuko iteka Imana mbere ko ifata icyemezo ibanza igakoresha inama. Mbere yuko Ahabu acirwa urubanza rwo kuva ku isi rwo kurenza amateka yo ku isi, abandi bantu bose babonye yuko bikwiriye pe. Mbere yuko Satani igomeka mu ijuru, Imana yamwinginze kenshi. Mbere yuko Satani ajugunywa ngo avanwe mu ijuru, Mwuka w'Imana tutweretse yuko habaye inama mu ijuru. Mu nama yo mu ijuru abamarayika bingingiye Lusiferi kugenza gute? Kwisubiraho. Ntabwo Imana itegekesha igitugu. Mu gitabo cyitwa Inama y'Imana muri iyi minsi baranditse ngo Imana yateranyije abamarayika bose kugira ngo binginge umubi kwisubiraho. Muri iyo nama yo mu ijuru murumva akenshi mu ijuru haba inama. Ese iyo nama yitabirwa n'abande? Twabibonye mu byigisho bitambutse, haba ari Imana Data wa twese na Mwuka Wera, ibizima bine ndetse n'abayobozi b'amasi ataracumuye, ari bitwa abana b'Imana, ari bitwa ingabo zo mu ijuru, ari bitwa inyenyeri zo mu ruturuturu, nkuko bahawe amazina atandukanye. Bafashe umwanzuro wo kohereza abamarayika muri Edeni kugira ngo baburire Adamu ko yari mu kaga gakomeye. Icyo gihe abamarayika babiri bahise bajya gusura ibiremwa by'Imana, ababyeyi bacu ba mbere. Ayo magambo dusomye yaba arimo n'amazimana muri iyi minsi n'Abakurambere n'Abahanuzi hatwereka yuko na mbere yuko icyemezo gifatwa mu ijuru ko Satani agomba kwirukanwa habanje kuba inama mu ijuru. Kuki Imana akoresha iyo nama yabaga irimo bande, yazagamo bande? Cyane ko twabwiye ngo iteka iyo habaga inama mu ijuru hari abamarayika cyangwa se abana b'Imana bazaga baturutse. Reka tumye twibutse inama ibera mu ijuru nkuko twabonye mu bifuzwe byose, haba harimo Imana Data wa twese na Mwuka Wera, ibizima bine ndetse n'abakuru 24. Mu bifuzwe byose paji 568 batubwiye ngo abakuru 24 mu bifuzwe byose babise abayobozi b'amasi ataracumuye, abana b'Imana, abayobozi b'ingabo zo mu ijuru ndetse ari no bahagariye amasi ataracumuye. Imana irema yaremye mu isanzure harimo indi mibumbe bayita amasi ataracumuye, ariko ni imibumbe iriho ibiremwa bitigeze bicumura. Isi yacu yonyine niyo yagwiriwe n'akaga ko kwakira Satani, bityo Satani atuzanira gucumura. None se aba bana b'Imana cyangwa se abakuru 24 ari bo nyenyeri zo mu ruturuturu twasomye muri Yobu, ni bande mu by'ukuri? Ni bande? N'abantu, n'abamarayika, ni bande? Dukeneye kwibaza icyo kibazo. Ellen White yandika inshuro nyinshi asobanura muri Bibiliya amasomo atandukanye aho Bibiliya ikoresha abakuru 24. Ellen White yagiye akoresha imvugo y'abamarayika. Urugero ibyashukiye cya gatanu tubona ahantu Bibiliya yakoresheje abamarayika. Iri somo twaryifashishije mu cyigisho cyatambutse tureba yuko Yohana yari arimo ararira abonye nta muntu wo kumena ikimenyetso, maze amaze kurira yibwira ati iki gitabo gifite ikimenyetso ko nta muntu ukimenya, yaba ari uwo mu ijuru, yaba ari uwo mu isi, yaba ari n'abahandi hantu hose, kuki nta muntu umwe umenye ikimenyetso. Yohana 5:5 haranditse umwe muri babakuru arambwira ati, muri abakuru 24 arambwira ati, wirira dore nari umuryango wa Yuda n'ikisi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso birindwi bigifatanije. Barakurikiye ijambo ry'Imana twetse ko waje kubwira Yohana yuko Yesu agiye kumena iryo bimenyetso ninde? Ni umwe muri babakuru 24. Reka no turebe Ellen White ni gute yasobanuye iri somo ryo mu byashukiye cya 5. Yanditse yuko uyu umwe mu bakuru ari umumarayika, ariko umumarayika ukomeye, the great angel. Yaranditse muri manuscript released volume ya 12 page 296 na page 497 ati, iki gitabo cyari cyanditswe imbere n'inyuma. Yohana aravuga ati, ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo,
habe no kukireba nk'uko byanditswe mu byahishuwe igice cya 5:4. Iryo yerekwa Yohana yabonye byaramutangaje cyane. Icyemezo cya buri muntu wese cyari cyanditswe muri icyo gitabo. Ayo magambo twanasomye mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo, cyuko ari igitabo cyandikwamo ibyemezo dufatira hano ku isi umunsi ku munsi. Yohana yarangayikishijwe cyane nuko nta bwenge bw'umuntu cyangwa se umumarayika wabasha gusoma icyo gitabo cyangwa se kukirebamo. Mwumvise magambo atangaje. Yohana yarangayikishijwe cyane nuko nta bwenge bw'umuntu cyangwa se umumarayika wabasha gusoma icyo gitabo cyangwa se kukirebamo. Arakomeza ati, umutima wa Yohana wagize agahinda kenshi kugeza ubwo umwe mu bamarayika bakomeye yaje kumwihanganisha. Reka tube dutegereje. Ninde waje kwihanganisha Yohana? Ibyashuwe 5:5. Umwe mu bakuru 24. Ariko muri manuscript release waranditse ngo umwe mu bamarayika bakomeye, ntabwo abamarayika basanzwe, yaje kumwihanganisha maze ashyira ikiganza cye mu cya Yohana amuha ibyiringiro amubwira ati, wirira, dore ari umuryango wa Yuda ndetse n'ikizi cya Dawidi agenze gute? Aranesheje. Bibiliya imwise umwe mu 24, Ellen White amwise umwe mu bamarayika bagenje gute? Bakomeye. Icyo bwacyo kitwereka yuko abakuru 24 ntabwo ari abantu bacunguwe, ahubwo ni umugabane witwa abamarayika badasanzwe. Uko dukomeza kwimbika mu byigisho umunsi ku munsi, niko tuzarushaho gusobanukirwa iby'ingingo, kandi atari kugira ngo twimare amatsiko, ahubwo dufitanye isano ikomeye cyane n'inama y'agakiza kacu. Ibyashuwe 7:13-15 batubwiramo nanone umukuru icyo yabwiye Yohana. Yohana ari yerekwa abantu 144, maze arangije hejuru y'abantu 144 yerekwa n'abandi bantu benshi cyane bacunguwe umuntu atabasha kubara, bahagaze ku nyanja y'ibirahure. Noneho Yohana ubwo yari yitegereje ibyo, Bibiliya tubwira ku 13 ngo umwe w'abakuru araza arambaza ati, aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye? Maze 14 ndamusubiza nti, mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye muri ry'amabaro mwinshi kandi abamesha ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Murumva Yohana afite ikiganiro n'umwe mu bakuru 24. Nubwo yambwira ati, mwami wanjye ni ubizi, muri Bibiliya yacu babisobanuye wakumva nk'aho ari Yesu, ariko ntago ari mwami wanjye, ahubwo muri Bibiliya y'Icyongereza nararebye nsanga bakoresheje ijambo rivuga ngo sir, muyobozi, mukuru ni wowe ubizi. Sir ni ijambo rihabwa umuntu umuhaye icyubahiro. Reka turebe Ellen White commentaire ye kuri iri somo ryo byashuwe 7:13 uko abivuga. Haranditse ngo mu gitabo cyitwa ibimenyetso by'ibihe, Signs of the Time, icyamakuru cyo ku itariki 22 z'ukwezi kwa 12 mu cya 887, yaranditse ngo Yohana yabonye abantu benshi umuntu atabasha kubara, batunganye, bakiranutse, bagose intebe y'umwami w'ijuru. Umumarayika abaza Yohana ati, ese aba bambaye amakanzu yera ni bande? Murumva muri Bibiliya yiswe umwe mu bakuru arazabaza Yohana ati, aba bantu ni bande bambaye ibishura byera? Ariko mu kinyamakuru cyitwa ibimenyetso by'ibihe, Ellen White ari muri yerekwa ntabwo amubonye nk'umuntu, ahubwo yabonye uyu umwe mu bakuru ari nk'iki, nk'umumarayika. Abaza Yohana ati, aba ni bande? Byari kuganira n'umwe mu bakuru, ariko umwuka w'ubuhanuzi umwise umumarayika. Deja ibiratwereka yuko abakuru 24 ntabwo ari abantu, ahubwo ni abamarayika. Abamarayika baba hehe? Baba ku masa ataracumuye, bahagarariye amasa ataracumuye nk'uko tubikomeze kubireba. Muri icyo kinyamakuru bakomeje bandika ngo ni bande kandi baturutse he? Maze Yohana aramusubiza ati, mutware, ni wowe ubizi. Maze uwo mumarayika basubiyemo none ko ari umumarayika, aramubwira ati, aba ni abavuye muri ry'amabaro mwinshi kandi abamesha ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Abakuru 24 ntabwo ari umwe mu mugabane w'abantu bacunguwe, ntabwo ari umwe mu mugabane w'abantu Kristo yagiye kwereka Imana bazamutse mu ijuru, ahubwo bahozeho Imana ishinga imfatiro z'isi, kuko bari ku yandi masi, kuko iyi si yacu nk'uko tubize kwibona yaremwe nyuma y'andi masi yabaga ibindi biremwa. Iremwa byitwa abamarayika bakomeye, nabo batandukanye n'abandi bamarayika basanzwe mu ijuru bahora imbere y'Imana, babandi batabasha kubarika bitwa uduhumbagiza, inshuro inzovu. Mu gitabo cyitwa Sermons and Talks volume ya mbere page 20 haranditse ngo Yohana yabonye abantu benshi umuntu atabasha kubara bazengurutse intebe y'Imana, maze marayika aramubaza ati, aba ni bande bambaye imyenda yera? Yohana aramusubiza ati, mutware no ubizi. Maze marayika asubiza Yohana ati, aba ni abamesha imyenda yabo bakayesha amaraso y'umwana w'intama.
hari isoko tubasha gutunganyirizwamo ibizinga byacu byose. Maze marayika aravuga ngo kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izabahanaguza amarira yose ku maso yabo. Desha no muri kino gitabo hose no batwetse yuko Yohana afite ikiganiro n'abamarayika. Ntago Ellen White ari mwiyerekwa yibeshye, ntago Ellen White yabashije kuvuga ibintu yishakiye, ahubwo Imana imwereka mu kinyamakuru cyitwa Ibimenyetso n'ibihe. Ntago niba yari yibeshye ashobora no kwibeshya mu gitabo cyitwa Sermons and Talk. Bisa naho rwose ntago ashobora kwibeshya, ahubwo kuba avuga yuko ari abamarayika turakomeza kubireba uko twigira imbere. Abakuru 24 nubwo twamaze imyaka myinshi twizera yuko ari abantu bacunguwe, ijambo ry'Imana rishaka kutwereka yuko atari byo, kugira ngo tugire imyumvire ishingiye ku byanditswe byera, hato tutazayoba tukayobya n'abandi nk'uko tumaze igihe kirekire twari twaribeshye kuri iyi ngingo. Ellen White yanditse inshuro nyinshi ko abakuru 24 ari abamarayika. Ibyashuwe 5:8 reka tubasome. Ibyashuwe 5:8 kugira ngo turebe commentaire Ellen White yavuze kuri no somo nanone hagarukaho havuga abakuru. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga zizabye zizahabu zuzuye imibavu ari masengesho y'abere. Mu gitabo cyitwa Lift Him Up kuri page ya 70 yaranditsemo ibyaremwe byo mu ijuru byahawe inshingano yo gusubiza amasengesho y'abantu bakora batikanyiza kugira ngo umurimo w'Imana urangire. Abamarayika bakomeye mu rukiko rwo mu ijuru bahawe inshingano yo gusubiza amasengesho azamuka akagera ku Mana bagamije kwihutisha umurimo w'Imana. Muri biriya bise ibizima n'abakuru, ariko muri Lift Him Up biswe abamarayika bakomeye baba mu rukiko rwo mu ijuru, rumwe Satani yashaka kuregamo Kristo nko twabisonye mu bifuzwa ibihe byose ku cyigisho cya nyuma. Harakomeza bandika buri marayika wese afite umurimo udasanzwe wo gusohoza, ku buryo adafite ahandi hantu yemerewe kujya, kuko aramutse agize aho ajya imbaraga z'umwijima zakwigarurira aho ashinzwe. Murumva yuko abamarayika muri biriya ahantu henshi hagiye havugwa abakuru 24, Ellen White Imana mu iyerekwa yagiye imwereka yuko ari abamarayika. Ntago abakuru 24 ari abantu, ntago ari abacunguwe, ntago ari abantu bazutse Kristo amaze kuzamuka ngajye mu ijuru. Ndabizi neza yuko mu madini menshi ndetse n'iryange nsengeramo ririmo twagiye dukomeza kwibeshya kuri ingingo, twumva yuko abakuru 24 ari abacunguwe, ariko sibyo. Ntabwo ari byo, ahubwo ni abamarayika. None ikibazo, none niba tubonye ko abakuru 24 atari abantu bazutse, deja biragaragara. Nageza yuko aho tugeze twiga nta muntu n'umwe wavuga ngo mbonye ko abakuru 24 cyangwa wakomeza gutsimbarara dushingiye ku bihamya byinshi tumaze gusoma ndetse n'amasomo menshi atandukanye. Abakuru 24 ari abantu bazutse Kristo akimara kuzuka. None se kuki Satani yari akijya mu ijuru kuva Adamu agicumura kugeza kino gihe cyose tumaze kubona? Kuki Satani yakomeza kujya mu ijuru? Luka 4:5-6 twarahasomye yanditse ngo umwanzi aramuzamura Yesu amwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato, aramubwira ati ndaguha ubutware bwose n'ikuzo ryabwo kuko ari njye wabugabanye kandi mbugabira uwo nshaka wese. Niba Imana mbere yuko ifata icyemezo hari abantu bagomba kuva mu masi yose yaremye cyangwa mu mibumbe yose yaremye, n'isi yacu yagomba guhagararirwa, kandi uwayihagariraga ni umutware wayo. Adamu kubera ko ari we wari umutware wayo akaba yaragusha ubutware bwe, ni mpamvu Satani ari we wazamukaga ajya mu ijuru. Muri Yobu ndetse mu gitabo cy'ibyo ku ngoma, se w'ibinyoma niwe wazamukaga akajya guhagarara isi yacu itaracumuye, kuko Imana mu butabera bwayo buri mubumbe wose wagomba kubona yuko icyemezo Imana ifashe ari icyemezo kinyuze mu butabera kandi ubutabera bwuzuye. Kababaza ikibazo kimwe, Adamu yatagurisha ubutware bwe, ninde wari kuzajya ahagararira iyi si yacu? Adamu yadakora icyaha, mu nama yo mu ijuru ninde wari kuzajya ahagararira iyi si yacu? Birumvikana yuko ari Adamu. Adamu niwe kuzajya ahagararira iyi si, kandi Bibiliya yita Adamu umwana w'Imana. Iyo Bibiliya irimo iravuga iby'amasekuruza ya Yesu, Adamu w'Imana. Amasata aracumuye rero yarahagariwe n'abamarayika bakomeye. Iyi si yacu yo yagomba kujya ihagararwa n'umuntu. Hashobora gutavuka ikibazo gikomeye. Ntekereza yuko umuntu wakomeje gukurikira ashobora kuba yagumana ikibazo mu mutima ngo kuki andi masi yabayeho ibiremwa bitacumuye? Kuki indi mibumbe Imana yashyizeho ibiremwa bitacumuye? Kubera iki iyi si yacu yonyine ari Imana yemeye gushyiraho ikiremwa kigomba gucumura? Ikiremwa Bibiliya ivuga yuko cyaremwe kigashyirwa munsi y'amarayika ho hato. Abo bamarayika bo kandi masitara cumi Satani akaba yaragiye ajya kubagerageza kenshi bakanga. Kuki isi yacu ubwo Imana ntiyaturenganyije? Kuki Imana yaba ingome bene ako kageni? Abantu benshi bajya kunda gushinja Imana bakigenya bazana icyo kibazo.
ariko nk'uko nababwiye ko ibi byigisho birimo inama y'agakiza bigendere kutwigisha umugambi w'Imana kuri twebwe. Ndagira ngo mbahumurize, ndagira ngo mbereke umugambi w'Imana ukomeye cyane mu kuba isi yarashyizweho umuntu kuruta uko andi mase ataracumuye. Imana iza kudushyiraho naho natutira abamarayika, Adamu ikamugira umumarayika, byari kuba ari igihombo kuri njye namwe kuruta kuba Imana yaratugize abantu. Reka ayo magambo tuyasome turebe kuki Imana yatugize abantu ikemera yuko rwose twabiremwa biri munsi y'abamarayika. Ese byaba byari umugambi w'Imana wo kugira ngo tuzagwe mu cyaha bityo isi ibeho amakuba nk'ayo tubona ari ku isi na bugingo n'ubu? Mu gitabo cyitwa Sons and Daughters of God kuri page ya 7 cyangwa se abahungu n'abakobwa b'Imana banditse amagambo meza, banditse amagambo aryoshye nifuza kubasomera. Baranditse ngo ijuru ryose ryuzuwe n'umunezero kubwo kuremwa kw'isi ndetse no kuremwa k'umuntu. Umuntu yari ikiremwa gishya kandi gitandukanye n'ibisanzwe biriho. Tubonye yuko hari ibindi biremwa byari bisanzwe biriho ndetse n'indi mibumbe yari isanzwe iriho. Iyi si niyo yaremwe nyuma kandi ishyirwaho ikiremwa gitandukanye n'ibindi biremwa byari bisanzwe biri mu yandi masi cyangwa mu yindi mibumbe Imana yari yaragenje gute? Imana yari yararemye. Barakomeza barandika ngo umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana kandi byari umugambi w'Imana ko abantu bororoka bakuzura isi. Mukurikire, abantu bagombaga kubaho bavugana n'ijuru, bakakira imbaraga ziturutse ku Mana. Kubwo kunga ubumwe n'Imana, abantu bagombaga kubaho ubuzima budakora icyaha. Mbega amagambo aryoshye. Imana yaremye abantu mu ishusho yayo igira ngo bagirane communion nayo, bahore bari connecte n'Imana, bityo bizatume babasha kubaho badakora icyaha. Hari umugambi mwiza. Bari kuzororoka bakuzura isi kandi bakabaho badakora icyaha. Umuntu yaremwe munsi y'amareka ho hato kugira ngo nabasha kuba imibereho yumvira Imana, nabasha kuba adakora icyaha, Imana izamujyane mu ijuru kujya kuziba icyuho cya 1/3 cy'abamarayika twasomye Satani yakuruye akavana mu ijuru. Muri umugambi w'Imana ku bantu utari umugambi mwiza cyane. Ntabwo Imana izigera ifata ibindi birunga byo kandi masatara acumuye ngo ibyimurire mu ijuru. Oya. Keretse gusa ikiremwa kiri munsi y'amareka ho hato, Imana yashatse kugira ngo kibasha kunesha ibyo Satani n'abamareka be bananiwe. Nicyo kiremwa cyonyine Imana yari ifitiye umugambi wo kugira ngo kizororoke, nicyumvira amategeko y'Imana, nicyumvira Imana kizabashe kuvanwa mu isi bajye kuziba icyuho mu ijuru. Muri magambo, kororoka, umugambi wo kubyara murumva ari uwuhe? Umugambi Imana kizo kororoka nuwo kugira ngo tuzabashe kubyara. Buyani magambo, Adamu niba yaremwe kujya mu kiranutsi yagomba kubyara abandi bakiranutsi. Twabisomye yuko biswe abana b'Imana kuva ku rubyaro rwa Adamu na Seti, biswe abana b'Imana n'urubyaro rw'abakiranutsi. N'uyu munsi Imana irifuza ko abantu tubyara. Niba ujya gushaka, niba warashatse, umugambi w'Imana kuri wowe ni ukugira ngo ubyare abitwa abana b'Imana. Mu gitabo cyitwa inama z'igitorero baranditse ngo abantu babyara abana babaha uburere bw'Imana, bakabyara abana benshi batabasha guhereza uburere cyangwa se batabasha guha ibyo bakwiriye, bityo bakazajya kuba amayibobo, bakazajya gukora iburaye, bakazajya gukora ibintu bitandukanye kugira ngo bibesheho. Abo bantu baranditse ngo baba barabyaye ingabo za Satani. Duvaye magambo abantu benshi basomye icyo gitabo mwarayasomye. Murumva kubyara ingabo za Satani hakaba no kubyara abana b'Imana. Imana irifuza ko twayibyarira abantu bazororoka bakazajya kuziba icyuho mu ijuru. Mu gitabo cyitwa Truth About Angels page 48 na 49 baranditse ngo amagambo meza cyane. Imana yaremye umuntu kubw'ikuzo ryayo kugira ngo umuntu amara gutsinda ibigeragezo n'ibishuko bizatume umuryango w'abantu. Twabwiwe yuko muri Sons and Daughters of God abantu bagomba koroka bakuzura isi. Uwo muryango w'abantu byari umugambi w'Imana ko uhinduka umwe n'umuryango wo mu ijuru. Byari umugambi w'Imana gukoresha abantu kugira ngo bazazibe icyuho cyasigaye mu ijuru. Mbega amagambo atangaje. Bega umugambi utangaje. Murumva ari bibi kuba Imana tugize abantu? Murumva icyiza ariko twagomba guhinduka abamarayika natwe tukaba nk'abariya bari ku masatara acumuye? Ntekereza ko Imana dutembe icyiza kirutaho kuba Imana yaravuze ngo oya, ngiye kuremwa ibiremwa bishya, ngiye kurema isi itandukanye n'indi mibumbe yari iriho, maze nshyire ikiremwa gishya. Icyo kiremwa gishya nyuma yo kwishusho yanjye, maze ngishyire imbere ikigeragezo kugira ngo nibatsinda icyo kigeragezo bizaba ari inzira yo kugira ngo bazazamuke bajye kuziba icyuho cyasigaye hehe mu ijuru. Uwo mugambi nta bindi biremwa biri mu isanzure Imana yigeze ibihereza. Mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami, Satani nawe ubwe agiye kwitangira ubuhamya. Wenda ibindi bitabo nkoresheje ntabwo bibasha kuboneka mu Kinyarwanda. Mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami mwese muragifite, icyisho cya 47 chapitre ya 47 ivuga ngo Yosuwa na marayika.
paje 300 paragrafu ya 3, reka twirebere ubuhamya Satani afite ubwo Yosuwa yageragezwaga ari imbere y'umucamanza Yosuwa umutambyi. Satani murashe mwumve ubuhamya yatanze. Yavuze ngo Satani arabizi ko umwanya we n'abamarayika bacumuye uzajyamo abazatsinda bavuye ku isi. Abantu bashaka kutizera wenda byarasubiye mu bindi bitabo ko bitaboneka mu Kinyarwanda, ariko iki ngiki cyo n'umugisoma murahita byibura mwizera ibyo tumaze gusoma. Ni umugambi w'Imana yuko tuzava mu isi tukajya kuziba icyuho Satani n'abamarayika basize mu ijuru. Abahanuzi n'abami muri icyo gigisho cya Yosuwa n'amarayika cy'icya 17 murabibonamo. Igitabo cyitwa Story of Redemption kuri page 19 handitseho amagambo meza yanditse ngo Data wa twese yabajije umwana we ibijyanye n'umugambi wo kuba umuntu yatuzwa mu isi. Umuntu yagombaga kubanza kugeragezwa ngo Imana ibone ko yumvira kugira ngo abashe kubaho byiteka. Umuntu yatsinda ibyo bigeragezo, Imana ikamuhamya, Imana yari kumuha ubushobozi bwo kumushyira mu rwego rumwe n'abamarayika. Yari kugirirwa ubuntu n'Imana maze agahindurwa nk'abamarayika kandi akabana nabo. Aya magambo adatangaje. N'uyu munsi kuba turi mu bigeragezo ntago ari umugambi w'Imana wo kugira ngo tubabazwe, ntabwo ari umugambi w'Imana wo kugira ngo dutsindwe, ntabwo ari gahunda y'Imana yo kugira ngo ibyaha bituneshe, ahubwo Imana yemeye yuko dushyirwa imbere ikigeragezo. Adamu ikigeragezo cye cyari ukumvira itegeko ry'Imana ivuga ngo ntukarye kuri kino giti. Twebwe ikigeragezo dufite imbere yacu nuko Imana ivuga ngo twumvire amategeko yayo. Abantu bafite ingisho yerekana yuko abantu bagomba kumvira amategeko y'Imana, murumva ko bari mugambi wo gusohoza gahunda ya Satani yo kugira ngo n'ubundi mwijwe azahora icyo cyuho. Ariko Imana ishimwe ko n'abandi bantu bafite ingisho yuko abantu bagomba kumvira amategeko y'Imana. Abizeye Kristo by'ukuri, abafite igisano na Kristo bagomba kumvira amategeko y'Imana, kuko binyuze mu kumvira amategeko y'Imana nibwo umuntu azajya gutuzwa mu ijuru. Kandi Bibiliya yavuze ngo azabanza ahindurwe nka marayika. Bivuga ngo natwe kujya mu ijuru tuzahindurwa nk'iki? Nk'abamarayika. Aya magambo yo araryoshye, harakomeza hasi barandika icyuho cyasizwe mu ijuru na Satani n'abamarayika be baguye. Turacyari gusoma muri Story of Redemption page 19, kandi amagambo aboneka no mu kinyamakuru cyitwa Urwibutso n'Integuza cya tariki 29 z'ukwezi kwa gatanu mu 1900. Icyuho cyasizwe mu ijuru na Satani n'abamarayika be baguye kizazibwa n'abazaba baracunguwe n'Uwiteka. Haleluya. Munumva yuko abantu byari umugambi w'Imana, kandi uyu munsi biracyari umugambi w'Imana yuko abantu bazatsinda ikigeragezo, abantu bazumvira amategeko y'Imana yose kuva ku rya mbere kugera ku rya 10. Abantu bazajya imbere ko matana na Kristo bagashobora gusohoza iby'Imana ibasaba, harimo n'itegeko rya 4 ry'isabato. Impamvu ikindi tinzeho nuko andi mategeko yose tuyahurizaho, andi mategeko abantu bose bayemeranyaho, cyo tegeko rya 4 ry'isabato. Ndabwiza kuri yuko abantu bazumvira amategeko y'Imana yose harimo n'iryo rya 4 ry'isabato bakabasha kugenda by'Imana yavuze byose hatavuyemo na kimwe bagatsinda. Biracyari umugambi w'Imana yuko ari twe tuzava mu isi tukajya kuziba icyuho mu ijuru. Haleluya. Kandi ikindi, niba tubyara, niba dushaka kororoka, niba ufite umugambi, niba ufite abana, urumva ko inshingano Imana yaguhaye kuruta izindi ni ukurerera Imana abazajya kuziba icyuho mu ijuru. Ntabwo ari kwiga amashuri meza, ntabwo ari gutunga ibya mirenge mu isi, ntabwo ari kubakora amaproje menshi mu isi. Ibyo ni byiza, nta cyaha kinarimo, ariko ntabwo ari cyo cyatumye Imana iguha abantu, ntabwo cyatumye abantu bavuka mu isi. Hoya rwose. Reka tube muri Bibiliya turebe ukuntu koko Yesu yabivuze avuga yuko abantu bava mu isi bazahinduka nk'abamarayika. Hari abantu bavuga bati inyandiko za Ellen White abantu zagiye zibeshya rimwe na rimwe, biterwa nuko abantu batiga umurongo ku murongo, itegeko ku itegeko. Reka tube muri Bibiliya na Yesu yarabihamije koko, avuga yuko nituva mu isi ntabwo tuzajya mu ijuru tukiri abantu, ahubwo tuzahindurwa nk'iki? Nk'abamarayika. Luka 20:34 kumanuka kugeza kuri 36. Ubu ngubu ni inshingano yacu yuko tubyara turi mu isi, tukabyara tutagendereye kugira ngo twuzuze abana mu isi, tutagendereye kugira ngo dushimishe imibiri yacu, ahubwo tugomba kubyara dufite inshingano imwe, dufite intumbero imwe, tuvuga tuti Imana uyu mwana umpaye ndifuza yuko umukurerera kugira ngo azahagarare mu mwanya umwe wahozemo umwe mu bamarayika baguye. Ibaze twese isi yose turamutse dufite intekerezo nk'izo. Ibaze twese isi yose turamutse ari cyo kintu dushize imbere. Ibaze ukuntu isi yagira amahoro, ibaze ukuntu isi yagira umunezero, ibaze ukuntu imiryango yabana neza, ibaze ukuntu ibibazo bari mu miryango byakemuka, nkuko mwese muzi ukuntu muri no minsi Satani yahagurukiye imiryango. Luka 20:34-36 turanditseho, Yesu arabasubiza ati abana b'iyi si bararongora bagashyingirwa, ariko abemerewe kuzagera muri yasi yindi, abemerewe murumva ni mu gihe kizaza,
muri yasindi ayo Imana iravuga, bakaba bakwiriye no kugera ku kuzuka mu bapfuye. Ntibazarongora kandi bazashyingirwa kandi bazaba bagishobora gupfa, kuko bazamera nk'abamarayika, bakaba ari abana b'Imana kuko ari abana b'umuzuko. Haleluya. Hano Yesu yerekanye yuko abamarayika bitwa abana b'Imana. Ntekereza ko urujijo abantu bashobora kugira ku mwuka w'ubuhanuzi, kuri Bibiliya, kuri izo sinonime, kuri izo mvugo zitandukanye ariko zivuga ikintu kimwe muri ijambo ry'Imana, urujijo rubasha kuba rwavuyeho muri kino cyiciro turimo turiga. Yesu atweretse yuko abantu babasha kurongora, abantu babasha gushyingirwa bakiri hano mu isi, ariko nitujya mu ijuru tuzahinduka nk'abamarayika, tuzaba abana b'Imana, kuko abana b'Imana ntibabyara, ntibarongora kandi bashyingirwa. Hari igihe abantu bajya bavuga bati nitujya mu ijuru tuzashyingirwa, nitujya mu ijuru tuzabyara. Rimwe na rimwe mujya mubibona mu dutabo wenda tw'Abayehova, barimo barerekana yuko mu ijuru abantu babyara, bafite utwana dutoya, impinja n'ibindi, ariko ibyo byose ni inyigisho ya Satani, ni inyigisho idashingiye ku byanditswe byera. Mu gitabo cyitwa Medical Ministry page 99 baranditse ngo uyu munsi hari abantu bashyigikira ukwizera kwabo, bakavuga ko mu isi nshya abantu bazashyingirwa bakanabyara. Hari abantu bajya bivuga, ariko sibyo. Ariko kubizera ibyanditswe byera ntabwo bashobora kwizera inyigisho nk'iyo. Inyigisho ivuga ko mu isi nshya abantu bazabyara abantu ntabwo ari inyigisho y'ijambo ry'umwuzuro ryahanuwe. Ijambo rya Kristo rirahagije kugira ngo umuntu asobanukirwe. Nta kibazo cyo gushyingirwa cyangwa se kubyara kizaba mu isi nshya, yaba ari abazazurwa cyangwa se abazahindurwa badasogongeye urupfu 144, nta n'umwe uzashyingirwa cyangwa se ngo abyare, bazamera nk'abamarayika b'Imana, ari bo bagize umuryango w'ijuru. Murabona ko Ellen White nta na hamwe anyuranya n'ibyanditswe byera. Murabona ko ijambo ry'Imana ryerekanye yuko mu ijuru abantu ntabwo bazigera babyara, mu ijuru ntabwo abantu bazigera bashyingirwa, abantu nibo bonyine bashyingirwa, abantu nibo bonyine babyara. Mu yandi magambo, mu masi ataracumuye ntabwo byashoboka ko Imana ibakoresha kugira ngo bongere umubare, bityo Imana izavuge iti wenda ku mubumbe X cyangwa ku mubumbe Z reka mfate ibiremwa bimwe bivaneyo bijye kuziba icyuho mu ijuru. Uwo ni umugambi Imana gusa yahaye mwene muntu, ibishyira mu isi, kuko mu isi niho byashoboka ko abantu bashyingirwa bakabyara. Murumva umugambi wo gushyiraho gahunda yo gushyingirwa ni umugambi mwiza cyane. Imana ishingira Adamu Eva, ikamuha Eva, ntabwo byari impamvu yo kurangiza irari ry'umubiri. Uyu munsi hari abantu bashyingirwa ari kugira gusa bakemura ikibazo cy'umubiri. Oya, abantu baba bahushije intego. Niyo mpamvu ejo abantu bakora ubukwe, ejo bundi batandukanye. Hari ndavuga bati ndashaka nyine kwihangana byanze, cyangwa se abantu bari kumbwira ko imyaka yageze. Ntabwo umuntu agomba gushyingirwa kuko imyaka yageze. Umuntu agomba gushyingirwa dushingiye ku byanditswe byatumaze gusoma, kuko ashaka, afite impamvu imwe, afite intumbero imwe. Umusore n'umukobwa bagomba kubyumvikanaho, bakavuga bati ese koko iyi condition turimo tuzabasha kurerera Imana abana mu isi, bazava mu isi bagahinduka ibyaremwe cyangwa bagahinduka abamarayika bakajya kuziba icyuho mu ijuru? Kubera iki? Kuko mu ijuru ntago abantu babyara, ntago abantu bashyingirwa, ntago abantu barongora. None bantu b'Imana, ko turi mu isi irimo ibyaha, ko turi mu isi irimo gukiranirwa, ko turi mu isi irimo ibigeragezo nk'ibyo mwese mubona, ubwo murabona Imana kuki yemeye ko ibyo bigeragezo bibaho? Aho twagiye dusoma, twagiye tubona ko Imana yemeye kutuzana, yemera ko imbere yacu haba ibigeragezo, yemera ko imbere yacu haba ibibazo, kugira ngo nitunesha, nta sezerano ryahawe abaneshwa, nitunesha ibyo bigeragezo tuzabashe kuba umuryango umwe wunze ubumwe n'umuryango wo mu ijuru. Uwo ni wo mugambi w'Imana. Imana ntabwo yemeye ko ibigeragezo biza mu isi gusa, ahubwo Imana ishyizeho n'amategeko yayo kugira ngo nituyumvira tukagendera muri gahunda y'Imana, tukagenda ku byo Imana ishaka, amategeko yayo yose tukayashyira mu mitima yacu nk'uko ijambo ry'Imana bivuga, tukayibwira ku manywa na nijoro, akaba ariyo twibwira turyamye, akaba ariyo twibwira tubyutse, nk'uko byanditse mu Butumwa bwa 2. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko nitubasha kugira iyo mibereho, tukabasha kubaho twumva ikintu kituraje inshinga ari ukumvira Imana, tukabigira umushinga nk'uko umuntu agiye kubaka inzu avuga ngo ngiye gukora umushinga. Imana turabibonye amasezerano yayo, isezeranye yuko tuzava mu isi tujya mu ijuru, duhindurwe nk'abamarayika, kandi tuzahinduka abana b'Imana, tuzajya kunga ubumwe n'umuryango wo mu ijuru. Kandi Imana yerekana ikintu kidasanzwe, ivuze yuko abo tuzajyana mu ijuru, ko tujya mu ijuru Imana izatubaza ngo tuzanye n'abandi. Buri mugabo agomba ngo kuzamurika umugore we n'abana be. Umugore yahawe inshingano yo kuzamurika abana be. Kubera iki? Kuko tugomba kuzabwira Imana tuti ndi hano n'umuryango cyangwa n'abana wagenje gute wampaye.
Kubera iki? Kuko byabaye umugambi w'Imana ko mwene muntu abinzira Imana inyuramo kugira ngo umuntu ajye kuziba icyuho cyasizwe na Satani n'abamarayika be mu ijuru. Mbega umugambi mwiza Imana dufiteho, mbega umugambi mwiza Imana yashyizeho kugira ngo itugire abantu, mbega ukuntu ari by'agaciro no kwitwa umuntu maso y'Imana. Imana idufashe kugira ngo twe kuba abantu barwanya gahunda y'Imana bakomoka kuri Kayini n'urubyaro rwe, ahubwo Imana idufashe kugira ngo duhindurwe kandi tugendere mu bushake bw'Imana, twumvire amategeko y'Imana, tube abantu banesha nubwo turi mu isi y'ibigeragezo, duharanire dusengere kugira ngo tube abanesha. Ibigeragezo Imana irabizi ko tubiriho. Yesu yambaye umuntu kandi yaranesheje. Ubwo yanesheje twisunge Kristo kugira ngo nk'uko yanesheje natwe abe ariko tunesha, bityo tuzabashe gusohoza icyatumye Imana tugira abantu. Nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Imana yacu turagushimiye cyane, tugushimiye icyiciro kidasanzwe utwigishije, tugushimiye ko dusobanukiwe abakuru 24 abari bo, kandi tugushimiye ko usoje utwereka icyatumye tugira abantu. Tugushimiye ko utatugize abamarayika twajyaga tubyifuza. Igihe cyose twagiye tugushinja ibyaha, turakwinjiza kugira ngo kitubabarire. Twagushinjije kenshi ko ari we nyirabayazana, ariko tubonye yuko ahubwo ari umugambi mwiza cyane ko waratugize abantu. Tugushimiye ko duhaye kunyurwa, ukaba uduhaye kunyurwa nuko turi abantu. Tugushimiye ko uduhaye gusobanukirwa n'impamvu ki abantu bagomba kubyara kandi bagomba kurera, abantu bagomba gushyingirwa bakiri mu isi. Turakwinjiza kugira ngo abafite abana bakuri kino cyigisho bakaba batabahaga uburere bukwiriye, ubahe kwihana kugira ngo kurerere abana mu isi bafite intumbero yo kugira ngo bazajye kuziba icyuho mu ijuru. Nafite gahunda yo kuzashyingirwa, ubahe gusobanukirwa yuko impamvu yo gushyingirwa kwabo ikwiriye kuba kugira ngo bazajye kuziba icyuho mu ijuru. Tugushimiye ko tugize abantu, kandi tugushimiye ko dufite umugambi mwiza, uduhe kwisunga Kristo wanesheje kugira natwe tuneshe, bityo uwo mugambi wawe uzabashe gusohozwa. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.